murumva Radio Ijwi rya Amerika. Turabasuhuje nshuti muteze amatwi Radio Ijwi rya Amerika, tubaha ikaze mu makuru yacu mu gitondo cyo kuri iki cyumweru i Washington DC. Muri kumwe nanjye Jeffrey Mutagoma. Amakuru turahera kuyo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika, nyuma turaza gukomereza ku kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda, naho guhera saa 12 n'ikiganiro dusangira ijambo nk'uko bisanzwe buri cyumweru. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga bigari tuhere mu Rwanda, ho President Paul Kagame w'u Rwanda yongeye kwemezwa n'ishyaka rye rya FPR Inkotanyi nk'umukandida uzarihagararira mu matora ateganijwe mu kwezi kwa karindwi uyu mwaka. Ni mu nama rusange y'ishyaka riri ku butegetsi mu Rwanda yateraniye i Kigali ejo kuwa gatandatu guhitamo uzahagararira iryo shyaka no gusuzuma uko ryakoze mu myaka irindwi ishize. Muri iyo nama, ishyaka FPR ryashyize ahagaragara icyegeranyo cyerekana uko manifesto yaryo y'imyaka irindwi ishize yashyizwe mu bikorwa, ndetse ryerekana n'ibyo riteganya kuzageraho mu yindi myaka itanu iri imbere. Ahanini ibyibanzweho muri icyo cyegeranyo bishingiye ku iterambere ry'ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage mu nzego zinyuranye, harimo uburezi, ibikorwa remezo, ubuzima n'ibindi binyuranye. Ishyaka FPR Inkotanyi riri ku butegetsi mu Rwanda ribaye irya mbere mu yemewe muri icyo gihugu kwemeza umukandida uzarihagararira mu matora y'umukuru w'igihugu ateganijwe mu kwezi kwa karindwi uyu mwaka. Perezida Kagame ryatoranije afite imyaka 66, muri yo 24 hayimaze ari perezida w'u Rwanda. Muri manda soza y'imyaka irindwi yateganijwe n'itegeko nshinga nyuma y'uko rivuguruwe, komisiyo y'amatora mu Rwanda yemeje ko yatsinze ku majwi arenga 98%. Mu makuru y'imikino, imikino ya Basketball Africa League yatangiye ejo kuwa gatandatu ku nshuro ya kane. Iyo mikino yabereye Pretoria muri Afrika y'Epfo. Ikipe Dynamo y'u Burundi yashoboye gutsinda ya Cape Town Tigers yo muri Afrika y'Epfo. Inkuru twateguriwe na Desire Hatungimana. Urukino rwa mbere umugwi wa Dynamo wakinye mu nkino za Basketball Africa League Pretoria muri Afrika y'Epfo, uwo mugwi wo mu Burundi watsinze Cape Town Tigers yakinira imbere y'abakunzi bayo ku manota 86-73. Ni urukino Dynamo yagumye imbere y'uwo mugwi wo muri Afrika y'Epfo kuva urukino rugitangira kurinda rurangire. Abakinyi batanu Dynamo yaguze kugira bayongere inguvu berekanye ko bafise ubushobozi bwo gufasha Dynamo kugera kure hashoboka. Otobo Israel yinjije amanota 21, cyo kimwe na Brighton Antonio Hobbs yinjije amanota 20, bafashije bimwe bigaragara cyane Dynamo gushikira insinzi, ariko tutibagiye akazi gakomeye cyane kakozwe na Morakinyo Williams yafashije umugwi wiwe cyane kuzibira. Iyo nsinzi ya Dynamo ishobora gufasha uwo mugwi kwitwara neza mu rukino ruzoba kuri no w'Imana isaha 10 mu masaha y'Ibujumbura na FUS de Rabat yo muri Maroc, kuko abakinyi bamaze kubona ko byose bishoboka. Iyo FUS de Rabat mu mukino ufungura yatsinze Petro de Rwanda yo muri Angola ku manota 82-73. Iyo nsinzi ya Dynamo, Olivier Ndayiragije icyegera cy'umumenyereza wa Dynamo yabwije Ijwi rya Amerika ko bayikesha ishaka ry'abakinyi. Intsinzi tukesha abakinyi, abakinyi cyane cyane ishaka bagumanye kuva urukino rugitangura gushika rubandanye gushika aho bavuza sifuri ya nyuma. Babona ko bashishaka ama rugufashanya mu makinyi yacu, kandi twabonye ko n'amarobo twayafashe rwose, kandi byakunze. Ama urukino rw'ejo tuzagerageza gushyira ingufu cyane cyane kuri defense, tugeze gukosora kuko twabonye ko ariyo maperitse de bare ku minota ya nyuma twari ko turata. Nibaze ko ari byo tuzovugana n'abakinyi ama tuce turaba na ekipe FUS ingene nayo nyene ikina turabe natwe ko twakoraba defense yabo na atake yabo yibarakina kugira natwe turabe ko machi yeje twoye negosia neza. Abakunzi ba Dynamo bakurikiye urwo rukino bari Bujumbura banejerejwe n'iyo ntsinzi y'umugwi wabo, bakabizera ko n'izindi ntsinzi zizoboneka. Kina vyakiriye neza, numva niho reka kuryoherwa ekipe yawe iri ahantu hariya, kashoboye kuvyifatamo neza. Biboneka yuko abaperezidan n'abamambre hari ukwitanga kundi batabashizemwo, meme n'abakinyi bandi bazanye n'abakinyi bafise amatala. Nono urabona ko umusaruro kuri uno munsi utanguye kuba neza, twizera ko nibikurikira ari uko nyene. Ugo rukino gwahatswe gusiba. Abarongoye Burundi bari barahiye bararengwa ko Dynamo idashobora gukina yambaye impuzu zanditse ko Visit Rwanda, ngo kuko badashobora kwamamaza igihugu bafitanye ibibazo. Amakete ava mu ishyirahamwe rya Basketball mu Burundi yacanacanye ko gushikaho babwira Dynamo ko izo nkino
yozireka nimba Visit Rwanda itavuye ku mpuzo bakinana byagiye kurangira dinamiki nyugurukino ku myambaro yabo amajambo Visit Rwanda afukishije agatambara kirabura ivyashimishije abakunzi ba basketball mu Burundi kuko iyo dinamiki namukidakinye yari gucibwa ihadabu rizosubiza inyuma cyane basketball mu Burundi kandi yari kiratera intambwije imbere ku rubuga rwa X rwahoze rwitwa Twitter Perezida Evariste Ndayishimiye yagize ati ndakeje cyane umugwi w'umupira wa basket Dinamo kwiteka uri kuratera Burundi ningene uri kuritwara neza mu nkino zo muhiganwa bal uno munsi ukabutahanye indi nsinzi turabateye intege mu nkino zizokurikira mutere imbere nk'umuzinga turi kumwe namwe Desire Atungimana Kigali Ijwi rya Amerika Mukomeje kumva radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi tugeze mu mwanya w'ikiganiro ejo dutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda Yigiza kuri mwese mutajya muhwema gukurikira gahunda zose za radio Ijwi rya Amerika tukumvikanira ku murongo w'ijana na kane n'ibice bitatu FM Ndizera mukomeje kugubwa neza aho muherere mu bice bitandukanye by'isi kuri mikro rero muri kumwe nanjye Karemire Patrick Bikers Ubuzima busanzwe habaho kuvuka gukura ndetse no gusaza iyo umuntu avutse ibintu byinshi abantu barabimukorera kuko nta mbaraga bafite Yakura rero akaba afite imbaraga nawe akikemurira byinshi abakeneye. Yegije mu gihe cyo gusaza cyangwa igihe twakita nk'izabukuru imbaraga z'umubiri ziragabanuka. Abenshi iyo bageze mu zabukuru baba bakeneye imbaraga zibafasha mu gusaza neza. Hari imyumvire yuko umuntu wari we wese ngo ugeje mu myaka 63 kuzamura ngo ahabwe inkunga y'ingoboka cyangwa se abakwigwabwa inkunga imufasha mu buzima bwa buri munsi. Hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye abantu bakunze kujya mu kiruhuko cy'izabukuru baba bari mu kigero cy'imyaka hagati ya 60 ndetse na 65 Leta y'u Rwanda yashyizeho gahunda zitandukanye zo gufasha abageze mu zabukuru aho twavuga nk'inkunga y'ingoboka ku bageze mu zabukuru kugira ngo ibunganire mu mibereho yabo ya buri munsi iyi nkunga n'amafaranga bahabwa kandi akabafasha mu kwikemurira ibibagoye no kwiteza imbere gusa abantu bamwe na bamwe bumva ko iyi nkunga igomba guhabwa buri wese ugeze mu myaka y'izabukuru Ese koko umuntu wese ugeze mu myaka y'izabukuru abakwigwabwa inkunga y'ingoboka cyangwa se nyuma yo kuba ugejeje ku myaka fatizo ntago bihagije gusa ibazo byo kwibaza byo ni byinshi munyemerere nakire mugenzi wanjye Imana Ishimwe Noel atugezeho byinshi bitandukanye kuri ingingo ubu ntago nagira ngo ndagira icyo nkora ndajya nk'ahantu ngaho ngira ikintu Mu Rwanda umuntu wese urengeje imyaka 60 y'amavuko atangira gufatwa nk'ugeze mu zabukuru nubwo hari abageza muri iyo myaka bagifite imbaraga zo gukora n'ubushobozi mu bukungu leta y'u Rwanda yakizeho politiki yo guteza imbere imibereho myiza y'abageze mu zabukuru hashyirwaho na gahunda yo guha inkunga y'ingoboka abageze mu zabukuru batishoboye uyu mukecuru w'imyaka 92 utuye mu kagari ka Nyakerera umurenge wa Kigarama mu karere ka Kirehe mu burasirazuba bw'u Rwanda numwe mu bageze mu zabukuru bahabwa iyo nkunga y'ingoboka twasanziwe mu nzu nto y'icyumba kimwe abanamo n'umwuzukuru we muto umufasha uturimo two mu rugo mwunganiye umushyitsi aba hano wenyine se hari n'ibindi kubera muraho umukecuru yego tugeze mu rugo tukinjira mu nzu imvura yahize itangira kugwa nibwo Tereza nyiramakuba mfite imyaka 92 nari nabyaye imbyaro 15 bose barapfuye hariho batatu abakobwa batatu aradusangiza uburyo iyi nkunga y'amafaranga ahabwa imufasha ariyo mafaranga ibarayampaye numva ndishimye ntangira kugura 9 ngeze aho rero ndabika batuma nkabika nagiye ingura nayiguze mihene urumva yangiriye akamaro noneho bakajya bampahira n'utwo indarye utwo nshaka kugeza ubu ngubu ho yanze kujya ajyayo ngo ntabwo azajya afata ari ukwezi kumwe amara amezi aya abiri yakajyayo akagwa mu hahe 12 none se ayafatira ku murenge hirya no hino mu Rwanda humvikana bamwe mu basaza n'abakecuru bavuga ko bibaza impamvu nabo badahabwa iyo nkunga y'ingoboka ihabwa abageze mu zabukuru batishoboye bo bakagaragaza ko bumva ko umuntu wese urengereje imyaka 60 y'ubukure yakabaye ayihabwa abatwaganiriye
nabo mu murenge wa Kigarama. Yego nkuye kuyihabwa kubera mfite ubu nkubu urabona abana bana nyina wabo agwa igicuri turabyifuza ko nako tubibona. Noze umbanisho yubwo ngubwo. Ngira ngo umuntu ageze mu iyo myaka yose arakagombye gufana. Yewe none ho harimo akarenga. Ah bitwibije nyibwe nako. Simbe ubundi ko numva itegeko rivuga yuko umuntu ugezeje muri iyo myaka agomba kwihabwa none ko bakayiduha. Ibyo bivuga ngo ntagare bose ntabwo myumva. Sanko mu mudugudu wose ndumva ihabwa abantu babiri bonyine. Mu rwego rwo kugira ngo abaturage basobanukirwe n'uburyo iyi nkunga y'ingoboka igenerwa abageze mu zabukuru batishoboye mu Rwanda itangwa n'ibishingirwaho, muri iki kiganiro ejo twaganiriye n'umwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze ari nazo zikurikiranira hafi uko hatoranwa abagenerwa bikorwa hakanatangwa iyi nkunga muri iyi gahunda. Mu kiganiro kigufi twagiranye n'umuyobozi w'akarere ka Kirehe Rangira Bruno arabigarukaho. Ku myumvire nibyo hari bamwe babumva ko ari amafaranga leta irimo gutanga akumva ko yayabona ya bamwe bakayita kara yari abakuze ariko iyi gahunda iyi politike ireba utishoboye kandi udafite n'umuntu mu muryango ushobora kumufasha. Ese bica mu yihenzira kugira ngo umuntu ugeze mu zabukuru ahabwe inkunga y'ingoboka ihabwa abageze mu zabukuru batishoboye? Ubu icyo navuze icya mbere na mbere ni uko abatishoboye kandi adafite umuntu mu muryango ushobora kuba ufite akazi gahoraho cyangwa ushobora kumufasha, icyo gihe byemezwa mu nteko y'abaturage mu mudugudu. Abaturage nibo baba bazi umugenzi wabo, nibo bazi umuturanyi wabo uko abayeho n'umuryango uko umeze. Umudugudu hamara gukorwa urutonde rukemezwa ku rwego rw'akagari ariko rukanemezwa ku rwego rw'inama njyanama y'umurenge, akaba ari bwo umuntu ashyirwa kuri gahunda. Abahabwa inkunga bahabwa inkunga ingana iki sofa? Ubundi inkunga bahabwa iyo ari umuntu umwe mu muryango ni 2,700 ku kwezi, mu gihe ari abantu babiri umuryango w'abantu babiri ni 12,000, umuryango ugizwe n'abantu batatu ni 15,000, n'umuryango ugizwe n'abantu bane ni 18,000, batanu no kuzamura ni 21,000. Ubundi aba ari amafaranga abatunga ariko haba dukora ubukangurambaga, inyigisho no gukurikirana imibereho yabo, tukabakangurira mu rwego habaho gahunda yo kwizigamira, hakabaho gahunda niba ushobora kuguraho itungo cyangwa n'ikindi cyagufasha nabyo ukabikora, ntujye kuyarya gusa ariko akagira n'ikindi yakumarira mu rwego rwo kuzamura imibereho cyangwa ubukungu bw'umuryango. Hari bamwe mu baturage kandi bibaza impamvu ngo hari ubwo umuntu ashyirwa mu bahabwa iyi nkunga y'ingoboka igenerwa abageze mu zabukuru batishoboye nyuma y'igihe runaka agakurwa ku rutonde. Ahubwo baravuga ngo umuntu ugeze ku iyo myaka yose agomba kuyahabwa, ariko noneho bagenda bagira gute? Ari nuba yaragezemo ayahabwa kandi bajya kunukana bamuvanyemo ahubwo bamusimbuje umuntu akomeye. Umuyobozi w'akarere ka Kirehe Rangira Bruno arakomeza asobanura impamvu zishobora kubitera. Kuri iyo gahunda yo kubona inkunga y'ingoboka ntabwo umuntu avuga ko ayijyaho ubuziraherezo. Iyo igihe cyose mu muryango we hari ubonye akazi cyangwa hari ubushobozi bugaragaye, icyo gihe ntabwo akomeza muri iyo gahunda. Ni nayo mpamvu buri mwaka haba kongera gusuzuma rwa rutonde, kongera bigasubira urwego rw'umudugudu na kongera kwemezwa kugira ngo iyo gahunda ikomeze. Bigasaba ko twongera kuvugurura cyangwa no gushyiramo abandi. Ibarura rusange riheruka mu mwaka w'2022 ryerekanye ko abantu bafite imyaka 60 gusubiza hejuru mu Rwanda basaga 862,000, ni ukuvuga ko ari 6.5% by'abaturage bose. Bisobanurwa ko inkunga y'ingoboka itangwa harebwa urugo n'abarugize, hatarebwa nyirurugo gusa. Iyo urugo rutishoboye, nyirurugo adashobora gukora bitewe n'uko ageze mu zabukuru cyangwa afite ubumuga runaka, ariko muri urwo rugo hakaba harimo undi muntu wabasha gukora, icyo gihe ngo ushoboye gukora muri urwo rugo ahabwa akazi muri gahunda izwi nka VUP,
Iyi gahunda yo guha inkunga y'ingoboka abageze mu zabukuru batishoboye ishyirwa mu bikorwa hirya no hino mu gihugu. Mu karere ka Kirehe twibanze muri iyi nkuru, uba bahabwa inkunga y'ingoboka muri rusange bagera ku 2,600. Nitwa Noel Manishimwe, nshimiye wowe ukurikiye iki kiganiro ejo. Aha ngaye guko rero bakunzi bashereye umutubwire, ese mubona hanozwe iki kugira ngo inkunga y'ingoboka igere ku muntu ko kuyikwiriye? Muratwandikira munyuze kuri nimero yacu ariyo 0787481811 cyangwa se 0782082. Mu gihe kandi muri kohereza ibitekerezo byanyu, reka twumve agace k'ikinamico Tambagira utekanye, tugeze ku gace ka 12, reka dukurikire. Kana Christine na Matata bafite impungenge z'uko zahabagejeje mu mugoroba wa joro atarava ku ishuri, bibaza icyo yabaye byabayobeye. Ariko kandi Zahabu na Patrick bungutse igitekerezo cyo gushinga debate club izabafasha kunga ubumwe hagati y'abanyamuhire n'abanyagatako. Ubu bimeze bite? Nimukurikira umukino. Muyona ari nkwitabye. Ubu sigiye naguhamagara nibwo wibutse kunyitabaza? Nakwitabye nkubwira ko ndi mu bwogero, ahubwo banze utanyumvise. Niko Zaha? Karame. Kuki undakaza? Mbabarira Muyo. Nijoro nashatse kugusobanura mbonuyise wigendera n'umujinya mwinshi. Nyine ndavuga ntireka mbanze nkore kucururuke. Mbwira rero nacururutse. Niko? Nimugoroba watinze. Kandi ntumbeye. Rero Muyo, ejo baduhaye umukoro wo mu ishuri, noneho bawuduha isaha zo gutazegereje, bituma dutadutinze. Umva ngo arabeshye. Abandi ko nabumvaga bamanuka mu kayira. Abandi sinzi ibyabo, ariko nyine ishuri ryacu ryose ryatashye ritinze. Nicyo cyantindije nta kindi. Zaha, ndagusaba ibyo ukora byose uzitwararike. Yego. Sibyo? Ntuzandavure ngo nuko utabona ibikoresho by'ishuri uko byifuza. Cyangwa se ibindi byangombwa nkenerwa ngo wumve ko ugomba kubishakisha mu bundi buryo butari bwiza. Sibyo? Humuramu yo, ntabwo nawukoze isoni. Ndagusabye rwose. Ibaze rero ugize utyo kwishura mu bikorwa by'uburaro kangire. Rubanda bagatangira kuvuga ko ari ukurerwa n'umusiri batera utarererwa mu muryango. Urumva utabu nsizi cyasha kandi ntako ntagira. Tekereza amagambo y'abanyagatako. Ibaze ibyo bavuga. Muyo, nukuri mbabarira sinzongera. Ndakubabariye. Urakoze. Ariko ntuzongere gutuma nicara hanze amasanga nakuriya ngo utegereje. Urumva? Ndumva. Ariko uguze umuhangayiko mba ndiho. Nibaza ukuntu uza guhinga kuri intere cyangwa uri umurambo abanyamuhire bakwirengeje. Ariko Muyo, ndakumva. Rero ibyiza wajya untegereza ari kuri mu nzu uticaye hanze. Kuko nubwo nkubwiye ko ntazongera gutinda, ariko muri iyi minsi mfite amasomo menshi nshaka kwigana na bagenzi banjye. Kandi hari igihe tuzajya dutinda. Aho ntimunyumvira? None sinzareke kwiga Muyo. Ubu se umunsi natsinze cyane, dore ko namye ngira amanota mabi nsibira. Sinzaba nguteye ishema mu gihe nasibiraga cyane nkiba kwa nkuru nziza. Yewe, wa mugani cya mbere ni amasomo. Dore ko ari yaba yakujyanye. Gusa ujye witonda. Sibyo? Kandi utahuve mu mayira. Yego Muyo, kandi nukuri urakoze cyane kungira inama. Hagati aho rero Muyo, ndumva nifuza kuza kujya kubaza marume nkuru nziza icyo mama yazize. Wowe duke waruzi waratumbwiye. Nawe rero agomba kugira ibyo ambwira. Mbega dama simbura nkoze isoni. Nakoze iki se kandi nkuru nzima? Yabo dama. He? Ubonye ngo ejo nze natanya nca ibiti n'amabuye nkuzaniye inkuru nziza? Ningera abambwire ngo tubisikaye ujyane ibicuruzwa hakurya y'umupaka? Ejo si warakoze? Ntabwo nakoze nyine. Uturutse iwanjye aricyo kinzanye. Amafaranga yanjye wari wayabonye se? Mva kandi. Ko wari uje uyazanye? Ariko se dama, wowe ibiti byawe. Bruce mbese umukobwa wanjye uramwanze? Ugiye kongera kunyishyuza? Bwira nyine iyo nkuru nziza ureke kunyicisha amatsiko. Nyine? Ejo nibwo namenye inkuru nziza ko umugeni wawe yabonye akazi. Reka reka se. Ntabwo nari kwicara rero. Naravuze nti reka nze ngushake nkubwire. Nuko nuko di. Bazajya gukorera hehe? Yewe. Ibyo byo ntabwo nigeze mbyumva. Niba batabivuzeho, niba ari njye utabyumvise, ntabwo rwose ibyo nta kintu mbiziho. Ubuze gutega amatwi ngo unyumvire neza. Ubundi nguze kuma makuru yuzuye. Ntabyo nzi pe. Ubuse nkuru nzi. Aramutse agiye gukora kurenga mubona.
sinaba mpombye kabiri reka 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 gukorera kure sibyo birimo none se dama ubundi bibaye no kwambukiranya imipaka ari cyo bitwaye ntujyana ibicuruzwa buri munsi oya ugombwa kwimenya rwose nkuru nzi ni ngombwa eh iriganiyo yakurira hafi eh najya nsimbuka nkamusuza cyangwa nkabanamo arifite muri akamyo yanjye sibyo eh mu rwego rwo kurushaho kunoza umubano no kumwegereza birushijeho eh ko wa mugani di gusadama eh hari kigiye guhinduka eh ni igiki nyine urabona ko umukobwa wanjye hejuru wo kuba ari mwiza kandi akaba yararangije kaminuza noneho hiyongereho no kuba agiye gukorera amafaranga byiza se nyine ngiye tugafatanya kubaka urugo ibyo simbyanze ariko nawe urumva ko impano uzazongera umugore mwumve ibyo utangiye nibiki nkuru nziza bibagiye ideni ryanjye n'utangiye kwishyiraho amabwiriza ntabwo ndyibagiwe ariko urumva se umuntu yarangije kaminuza none abonye n'akazi ahubwo niryo deni rizavuga ariko akanako uriya niko bimeze nkuru nzi ndakumva n'ubundi nashimye umukobwa wawe ushake kunzana w'amananiza guma mu murongo twavuganye ibyo ideni ninjye uzabigukuriraho cyangwa bikagumaho ibyo kuzamura inkwano nabyo ninjye uzabyifatiraho umwanzuro kwanza nanjye size yanjye mabwiriza oya dama oya ntakarire oya nate byaga wa muntu we nate gusa ariko rero burya agaciro ko kariyongera umukobwa ugomba kubanza ukamunyereka nareba kuko nimba ari mwiza nareka kujya mura mbivuga gusa narabibona apu ibyo gusa umva uho uzapanga umunsi uzumurebe rwose gusa mu mwanya wanjye urabizi ko muri iyi minsi ntahagaze neza reva byumva ko ugomba kuzangurizaho kuko ibyo ntacyo bitwaye ayo madeni yose siko nzayakura ku mwano igira ikibazo Ana Maria wae Ana Mari Karame karame Ruka Ruka gato mbanze mbere kuri aka gashero tubi kumunanira ubone gukomeza Ahubwo se yubukaretse nkaga gutomerera mu rugo Kristi Oya nyamu wahinga cyo tahubwo kazabaho ngahakira Ahwi Beka nicara Mbanze nkagotomere. Yego rwose. Yewe. Mereza wa mugani mfata imbaraga. Yego rwose gotomera. Yewe. Karyoshye kubi. Erega Kristina n'ubundi si uko mba ntananiwe. Ahubwo nuko mba ntanguranwa n'isaha zo kurya ngo ntahe nge guteka. Ari kuzi ko wagiye no mu rugo wenyine. Ubu ni watanga usanga umugabo inkuru nziza yatetse no mugihe atagiye ku kazi. Eh guko. Inkuru nziza ajye guhina amavi mu mashyiga ngo aratetse. Eh ngoko egoko. Tubanye imyaka irenga 20. Icyo kintu rwose ntaragikora. Umva sinanatuma gikora. None se ubunda na Mari. Ubaze. Urugo se urwanyu babiri kuba bashakanye bafatanye imirimo hari icyo bifasha urugo rwanyu yego ni urwacu babiri ariko ujye umenya ko hari imirimo yagenewe abagabo n'iyagenewe abagore ibaza umugabo yagiye mu nkono ngo aratetse reka nkubwire kwanza ariko ibyo guhinga tube tubiretse twiganirire ahubwo se ndamenya mpera yewe ko n'iki kibazo mbona tugomba kukiganira ariko Kristina nawe noneho uransekeje ibintu byose bibonamo ibibazo nayo ni ingingo tugomba kuganiraho da ariko ntacyo reka tuzashaka undi mwanya tuganire ku bijyanye no kugabana imirimo reka twihugire ku byo twagombaga kuganiraho uyu munsi hanyuma sana mare ndakumvaze nziza ntarongera kugukubita oya da muri iyi minsi nta ntonganya n'inkoni biri mu rugo rwacu reka nkubwire n'ubundi nta wundi ukorera ngo aragukata kuko utushije ikintu cy'uyu munsi ngaho twicara umbwire neza barakwinyota ariko isi ushaka kunganiriza aho nabiketse kandi humura sinongera kurira nibyo urumva ukomeye yego wenda si cyane ariko ubu byibura nuva nagusubiza ibyo wambaza byose ntahunga ikibazo nka mbere buriya rero na Maria njyewe sinavuga ko byari uguhunga ikibazo gusa ahubwo harimo no kuba utarasobanukirwa ibigukorerwa ubu se nayoberwa iyo nkorerwa ni Christine ubu gukubitwa nibyo nayoberwa
gutukwa no guhozwa ku nkeke nibyo nayoberwa kumba zibanga ry'urugo umwana yumva nibyo nayoberwa ariko shahu ibyo byose uvuze rero nabyaga ibyo byose byo gusahura urugo wambwiraga no kuba nta ruha rugera ku gukoresha imitungo y'urugo nihohoterwa rishingiye ku gitsina kandi nkuko nabikubwiye byanze bikunze inkuru nziza nafite impamvu imutera kuguhohotera ubwo se yaba iriye Kristi none se mbwira namare yatangiye kugukorera ibyo gukorera uwo mukibana ako kanya yahise atangira kugukubita oya da twabanje za sherishushu urukundo ruryoshye pe nimva ko mbere yagukundaga ukeka ko byaje guhindurwa n'iki se nabyibuka Kristina aha gerageza usubize amaso inyuma akubwira nabi bwa mbere yaguhoye iki umva mbere na mbere ambwira nabi rero byo ndabyibuka kuko byarantunguye cyane urumva ko ntapfa kubyibagirwa yego icyo gihe rero Dorcas yari amaze iminsi avutse ariko mbona ibyishimo biri kugabanuka nuko umunsi umwe ndi konsa umwana Dorcas nyine Dorcas ndi kumwonsa rero ndamubwira nti Sheri wanzaniye amazi mu ibase nka karabye umwana nkamubikira nkabona uko nteka ibyo turya sasi uzi ukuntu yansubije ati iki ngo tumu uwo mukobwa wawe ngo wahisemo kubyara abanyamirimo ubitwa ni nkuba ndamubwira nta kagahinja kadafite n'ukwezi ni kumbwiye gutuma ansubiza yigenda ati yo kabagahungu watemesheshe rwose Kristi ndakunda icyo gihe narababaye ihangane mama umugabo yigire mu kabarata yujuje nuko kuva icyo gihe ntangira kubimenyera bivuze ngo ibyo akora byose abiterwa n'uko abyaye umukobwa yarashakaga umuhungu nze Kristi ndakumva ibyo byatuma umuntu ahindura kamera umwaka ugashira undi ugataha 20 karenga Sarvetina chambara. Giri we. Vite shaza. Uragenzwa n'icyano kuna kwirukanye wanje. Waruze gukora icyumva niba ari Dorcas cyangwa nyina ushaka. Ntaba hari uzagaruka kubarebeje. Erega ni wowe nashaka. Hare komoka byara. Ariko abana bo ngiranza kunchaka iki. Bimbere wa munyamuhire. Cyavuba. Hari koko babivuza kuri ngo nyokoro makuru makuru. Cyana cyo ni byiza. Cyahunye byiza. Niko nkuru nzi. Uwo mwana uteragira n'uryo utanumvise icyo gushakira urya wibuka ku imitungo ya nyina ari wowe uyirimo. Uhore wumve kandi shamata. Ibyo byiso biturumbuye bitanabona. Ubwo nabyo nabinogora ugasigarana ibinogo bigahaniramo n'ubundi ntacyo bikumariye. Humura nange kunuka ntacyo bimbwiye. Zibangaho. N'ubundi uri mu bambere banoteje kuva ndu umwana mumpora ko ufite ubumuga ngo ntacyo nzimarira. Tabande sugira ngo hari cyo umaze wowe. Nubwo wetetanye inkoni n'urutwe rubuzi wanjye uzo kwamarika. Narimbizi rwose ko umwana mushiki wacu muryagagura. Bitamukurikira ngo atutana muhitana kuko aje kukubaza ibyi wabo. Njyewe ndishakira ko mwamfasha mukangurira ni forme n'inkweto nkareka kwigana ibiteye ibiremo. Naho ibyo by'imitungo byo birabareba. Ngo urashaka ni forme n'inkweto byonyine? Yego rwose. Okay, nako hejuru y'ibyo. Gerekaho n'ibindi nka bibiri by'ingenzi kuri wowe nabyo mbikugurira umvira. Urumva? Kandi uhavu havuye sinzongera kukubona hano. Dore mbese ngo inda nini iramusumba. Nacyo kiratangiye. Ubwo rero kuko avuze ko iby'imitungo ari ibitureba atari byo bimuzanye, uhise turatangiye kumwemerera jari na jabana ngo hatatabigira ikibazo gikomeye ukabisubiza. Mvira mu rugomata. Ndahava n'umuntu n'umuntu. Umva shana nawe za. Mukurikira ikibazo cyabo nacyumvise ariko nta mafaranga mfite none. Ntawe ufite ariko najya mu isambu ya mama ngatema mu rubingo nkagurisha ngakuramo ibyo nkeneye. Ariko nimunyumvira ra? None se sibyo. Nk'ibyo by'amasambu n'urubingo wabikuriye wagakoko. Ndabizi. Kandi mata. Mata. Cha n'udapfa nzapfa. Uwamaze no kumubwira ibyo nyina yasize agabanye. Zahataha. Taha se nyina. Aho kuse w'insuni. Pompa mu maso ku wakano. Genda nyoko nta mitungo yagiraga. Yarayigiraga. Umugore asagira imitungo ati. Usoni. Utse vano nyine. Kandi tsaka. Cha utanye butse buryo nyoko yadukoresha sana ajya gushingirwa mu nzigo. Potoka se nyine. Izura cyasha. Cha kwitagira ndumva hari nubundi buryo iki kibazo kigomba gukemukamo. Nshimiye buri wese wagize uruhare kugira ngo iki kiganiro gitambuke by'umwihariko Mizero Crispe we yari kubanga bw'ibyuma na Nadine w'amahoro waruhagarariye iki kiganiro.
mwari kumwe nanjye Karime Patrick na uta Nshuti mudu teza matuki masagonda machetro watu jeze kuisa kumine bjiri umanya mkuli chile chiganiro dosa njiri jambo tuwajeza ho buri.